Yumve yuko ari we, ate kureba ku ruhande, kuko nta wundi turi kubibwira, ni we. Kandi rata ni Imana iba yivugira, kuko njewe ubwanje nta bushobozi mfite bwamuvugisha aho ari hose, ariko nyiri ijambo kubera ko ahari rata nje arabintumaga ngo mbimugezeho. Mbibagezagaho gutyo kandi nzabikora. Kandi amahoro nihimbaza. Ngo nta murwaza mu kigeragezo. Ii, ntawe. None ubu ngo yarabonetse. Ubu yarabonetse. Ubushize yaravuze ko ntawe. None ubu yarabonetse. Yarabonetse kubera ko rata abarwayi bikubise mu bidendezi barakira, n'ababuze urubyaro baraheka, n'abarwayi barakira. None se umurwaza siyabonetse? Umurwaza yarabonetse, haleluya. Yego, reka ngushimire wakanze subscribe, nawe ugiye kubona iki kiganiro bwa mbere ukayikandaho, ngusabe uyu mugisha. Uyu munsi ndi kumwe n'umumama udasanzwe pe, uraho? Yego. Yesu ashimwe. Yesu ahimbaza. Amakuru? Amakuru ni meza. Nikundara abantu baba bafite morale. Nawe rero mbonye morale uba ufite, numva nishimye. Irahari rwose. Yego, haleluya. Amena. Yesu ashimwe. Yesu nahimbazwe. Yego, reka ngusabe wibwire abadukurikiye amazina yawe. Amena, aleluya. Amen. Amazina ni Nyiramugisha Patricia. Nyiramugisha Patricia, komeza wivuge. Amazina ni Nyiramugisha Patricia. Ndi umukozi w'Imana ukunda gukorera Imana. Muri make, Imana ni umukunzi wanjye kandi sinamureka kuko nayo ntiyandetse. Imana ishimwe. Karibu n'isengesho ngo Imana ize kutuyobora. Mana urera, urakiranuka, uri umukozi w'umuhanga, ntawe uhwanye nawe, uri igiti cy'inganzamarumbo, uri isambu itarumba. Iki gitondo tugushimiye yuko waturinze, abadukurikiye wabarinze, ndetse natwe ubwacu waturinze, izina ryawe nirihimbazwe. Amen. Muri iki gitondo nyemerera wite ku barwayi, nyemerera wite ku barusha n'abaremerewe, ugere no muri gereza aratuhindura ibyanze guhinduka. Nurangiza kubihindura, ababuze urubyaro reka nabo bahekeshe muri iki gitondo cy'umugisha. Reka buri umwe wese abone ukuboko kwawe, ni ukuri kumugereho, izina ryawe rihimbazwe. Abadukurikiye baha umugisha, nurangiza kubaha umugisha rata ubatekerezeho, ubaremere n'igifatika, natwe ubwacu turemere igifatika kuko uri Imana. Twasengaga kugira ngo ukomeze kwihesha icyubahiro mu byacu no mu bacu, twasengaga kugira ngo ukomeze kutwubakira kuko uri Imana. Ndakwinginze ngo buri umwe wese udukurikiye uhaze kwifuza kwe, ndakwinginze kugira ngo uganze utegeke iwe. Ni ukuri Uwiteka Nyiringabo urabazi, urabasobanukiwe. Hari abafite amadeni bagukurikiye, ni ukuri Data Nyiringabo, hari ababuze inzu zo kubamo bagukurikiye Nyiringabo Imana, hari ababuze urubyaro nabo bagukurikiye, ndetse no mu bitaro bitandukanye baragukurikiye impande enye zose z'isi. Niyo mpamvu tuguhamagaye kugira ngo uze wikore imirimo n'ibitangaza, izina ryawe rihimbazwe. Urakoze kuri Imana yururukiye kubisubiza, urakoze kumanukanye rata amatangazo meza kandi afatika. Urakoze Uwiteka, ni ukuri ko hari byinshi urimbuye ku buzima bwacu, urakoze rata ko hari n'ibyo wubatse, urakoze ko hari n'ibyo uremye, urakoze ko hari n'abo ukijije, izina ryawe nirishimwe. Twasengaga ngo ukomeze kubana natwe, urakoze rata ko warangije kutwemerera kubanye natwe. Ni mu izina rya Yesu mbisabye nizeye, amena. Amen. Patricie. Karame. Hari ijambo uvuze ngo Imana ngo idukorere icyumutse. Icyumutse gifatika. Hari icyeruka kugukorera mw'iyi minsi? Ubu turi tariki 3 z'ukwa 6. Imana yankoreye igifatika muri iyi minsi. Nari mfite abantu ndi gusengera, hari umwana wari urwaye, ndi kumusengera cyane, ndi kumwereka Imana, yageze no mu bitaro ndetse banavugaho yuko yashobora kuba yanasinziye, ariko Imana y'amahoro nyishimiye yuko yamugaruriye ubuzima. Amen. Yaragikoze, icyo ni icyumutse. Nasengeye umwana w'umukobwa w'inkumi yari arembye, ndetse bumagurutsa no mu rugo, ariko ubu nawe ni muzima, ari gutambuka bikemera. Hallelujah. Icyo nacyo ni icyumutse kandi gifatika. Muri izi minsi hari umuntu wari warahagaze yarashatse, ariko ntibyaba ngombwa ko ahita atwita, nawe namweretse Imana, nshimye Imana yuko iyi saha atwite. Nacyo ni icyumutse, urumva bidafatika? Birafatika ni ukuri. Birafatika ni ukuri. Umwana wari urwaye bakavuga bati byarangiye, Byarangiye. akongera akaba muzima. Yari Umuntu wari ageze muri tegereza. Umuntu wari umaze igihe atabyara Ni kabona ukuri. Yarabikoze. Harya undi mpano ufite wibitseho ni izihe, Patricie? Mvuga ubutumwa. Ndetse n'impano y'amasengesho ndayifite, kuko data, iyo birimo Imana wasengera n'umuntu agakira. Kandi birimo Imana, umuntu yaguha icyifuzo, wagisaba Imana, wapfukama Imana ikacyumva, ikagisubiza. Cyane pe. Ubwo impano yampaye ni nyinshi kandi zose niteguye kuzikoresha. Gusa impano yo kuvuga ubutumwa yo rwose indimo cyane. Umva, haba ibintu umuntu yumva yiyumvamo cyane, urumva? Nkanjye pe, ikintu cyitwa kuririmba nziyumvamo cyane, no kubwiriza. Iyo mpagaze ku gatuta, abantu bajya bambwira ngo nabwirije neza, ariko nyine nkumva kuririmba. Nyine untunguye uti: "Mu mpano ufite ugiye gukoresha izihe?" Undi mpita mvuga nti: "Ndaririmba." Urumva? Nawe rero muzo ufite wumva kuvuga ijambo ry'Imana. Ijambo rya nyiri ijambo riramfasha cyane kubera ko rinkubitira byinshi, niyo mpamvu ndikunda. Yego, erega byatuma n'Imana inyihera ijambo. Kuko ntanavuga ijambo rya nyiri ijambo rata ngo mbure ijambo. Ndarigira. Amen. Imana ishimwe. Hari ahantu wigeze kugera uri kubona nta jambo wahabonera, ukabona Imana yariguhaye? Narahageze rwose, Imana ihita yitamura, iravuga ati: "Rwose areka ntabwo twayivugira ngo tumware gusa." Twamwara. Hari igihe bikomera ukabwira Imana uti: "None wakwemera kumwara?" Kandi Imana ntiyakwemera kumwara. Igahita ikwihera ijambo rwose, ikabirema, nonaho ukabitahana. Imana ishimwe. Nanjye reka nkubwire aho twahuriye. Nkikwakira bwa mbere warabwirije, numva ndafashijwe. Yewe, Urumva? narabwirije. Noneho Abanyarwanda bajya bavuga ngo ugiye atagaye aragaruka. Aragaruka. Impamvu nagarutse kureba ni uko ntagaye. Imana ishimwe. Narafashijwe, ni ukuri pe. Imana ishimwe. Ubwo nabwirije abantu bagafashwa rwose, ntihabwa icubahiro. Arega ni irya nyiri ijambo, ntiyarikwima kandi kwambika igikundiro bigakunda. Ahubwo se mpite nguha umwanya? Ima umwanya kuko niteguye, simbihora nasi. Karibu, karibu. Yesu nashimwe. Ahimbazwe. Mperukana n'abo twa turi kumwe, nari ndi kubabwira ngo nta murwaza mu kigerageza. Ariko rero uyu munsi naje kuvuga yuko yabonetse. Umurwaza yarabonetse. Tugiye kwiga ijambo ry'Imana, buri umwe wese udukurikiye yibonemo kandi yumve yuko ari we, ate kureba ku ruhande, kuko nta wundi turi kubibwira, ni we. Kandi rata ni Imana iba yivugira, kuko njewe ubwanje nta bushobozi mfite bwamuvugisha aho ari hose, ariko nyiri ijambo kubera ko ahari rata nje arabintumaga ngo mbimugezeho. Mbibagezagaho gutyo kandi nzabikora. Cyane, amahoro nihimbaza. Ngo nta murwaza mu kigeragezo. Nawe. None ubu ngo yarabonetse. Ubu yarabonetse. Ubushize yaravuze ko ntawe. None ubu yarabonetse. Yarabonetse kubera ko rata abarwayi bikubise mu bidendezi barakira, n'ababuze urubyaro baraheka, n'abarwayi barakira. None se umurwaza si yabonetse? Umurwaza yarabonetse, haleluya. Amena. Reka ntege amatwi numve uwo murwaza. Amena. Amena. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana. Uransomera Yesaya 60. Yesaya ibice 60. Umurongo wa 15 n'uwa 16. Yesaya ibice 60, umurongo wa 15 n'uwa 16. Yego. Nubwo waretswe ukangwa, ntihabe hari ukikunyuramo, nzakurutisha ahandi, nguhe ubwiza buhoraho n'ibyishimo by'igihe byinshi. Kandi uzonka n'amashereka y'amahanga, uzonka amabere y'abami. Nuko uzamenya yuko ngewe Uwiteka ndi Umukiza wawe n'Umucunguzi wawe, Umunyambaraga wa Yakobo. Imana ishimwe. Amen. Ariko iryo jambo uraryumvise, ngo nubwo waretswe? Yego. Ubu si wowe ntawe waretswera? Umva sha. Aha, hari abandetse. Hari abakuretse. Rata hari n'ibyakuretse. Birahari. Hari igihe kigera rata n'amafaranga akakureka, n'ubutunzi bukakureka, ukisanga uri wenyine, ukarekwa pe. Nawe ibaze kugira abantu bakureke n'ibintu bikureke. Si ibikomeye? Cyane. Ariko mfasha wumve. Yego, neze yombi. Ngo nubwo waretswe ukangwa, ntihabe hari ukikunyuramo, nzakurutisha ahandi, nguhe ubwiza buhoraho n'ibyishimo by'ibihe byinshi. Amen. Ngo nubwo waretse, nta n'ukikunyuraho pe. Haba n'imiryango zaravuze ati: "Si Nyiramugisha twamwitaho ngo akore iki, atumarire iki?" Ariko Imana yemera ko ndekwa muri icyo gihe, kubera yuko yabonye ko bikwiye kugira ngo hagire icyo yerekana. Burya impumyi yo yarahumye, ikimara guhuma, ngo barayibajije bati: "Mbese cyaba ari icyaha cy'iwabo cyangwa n'ice bwite?" Ariko Imana iravuga ngo ni ukugira ngo imirimo yanjye igaragarire kuri we. Rata nanjye hari impamvu, ni ukugira ngo imirimo yayo igaragarire kuri nje. Nararetswe, inshuti zirandeka rata, bibaho. Mu burwayi urarekwaga, wagira n'ideni ntihagire n'ukwitaho. Rata wanaburara kwa butabona n'uko ugaburira, kandi abandi bari kubimena. Bikabaho, ukabura urubyaro, ukarekwa, abandi bagaheka utari guheka, wanarangiza ukaba no mu bushumeri, abandi bagakora utari gukora. Ariko wowe uri kunyumva ngo nubwo waretse, uratabawe. Haleluya. Nubwo waretswe rata, hari ikintu gishasha kize ku buzima bwawe. Nubwo waretswe rata, ifite n'ababose bahembaga neza, bo ntibikohereje. Atari wa wundi uhora akorera 500,000 ngo ndaguhaho 250. Oya, uwo ntabwo ari we ndi kukubwira. Ahubwo ndi kukubwira aho ndi wari uri kuvuga ati: "None mu gihe wari uhembwaga 500, njyewe ngushireho n'irindi shimwe rya 500, ufata miliyoni." Uwo niwe dukeneye. Uwo nguwo ni Haleluya. Uwiteka arema. Burya nubwo twamukurikiye, twabonye ari umwana, Ni ukuri. kandi twabonye afatika, kandi natwe tumukorera yatugize abafatika. Si ubibona se? Cyane rwose. Nubwo rwose ndi Nyiramugisha, ndi umugore mwiza, Ngo ndagakara wambaye neza. k'Uwiteka. Ntabwo rwose mwaye. Oya pe. None se uri kubona mwaye? Oya. Ntacyo ntwaye kandi Ni ukuri. iracyabirema. Ngo ariko ngo nubwo waretswe, ngo nzakurutisha abandi, ngo nguhe ibyishimo by'ibihe byinshi. Wowe uri kunyumva, wowe waretswe, wowe wabaye mu kigeragezo cyane, wowe uburwayi buheranye uri mu bitaro, iguha ibyishimo by'ibihe byinshi. Imana ishimwe. Amen. Iguha ibyishimo by'ibihe byinshi. Ugiye gukira uburwayi rata, nta ndwara idakira. Kanseri na sida, Imana ifite ububasha n'ubushobozi. Wowe uri kunyumva, igirira icyizere, ubundi manukire mu byawe. Kuko kwizera rata birarema. Kwizera birarema. Iyo wizeye Imana, wowe nkurikiye, iraza ikiyizira bucece. Hari korasi ikunda kumfasha ngo: "Zenguruka bucece, yewe bucece, inkike z'Iyeriko ziraritagurika." Iyo ndirimbo iramfasha. Amen. Iyo korasi ni ngufi, ariko rata njyewe iyo nyiririmbye mitaga numva Uwiteka yatangiye kunzenguruka. Nawe kuzenguruke bucece, wowe nkurikiye, abantu bose bari kutwumva, ibazenguruke bucece kandi yivange mu byabo. 16. Ngo kandi uzonka n'amashereka y'amahanga, uzonka n'amabere y'abami, ngo nuko uzamenya yuko njyewe Uwiteka ndi Umukiza wawe n'Umucunguzi wawe, Umunyambaraga wa Yakobo. Amen. Ngo nubwo waretswe, ngo uzonka amasereka y'abami. Abo bakwanze, ibyo byakuretse bigiye kugaruka. Amen. Nurangiza rata, nawe abo bakuretse bahite bagaruka, baje baravuga ati: "Ariko ubundi Nyiramugisha uwaje kumusabikira ko ari byakunda?" Si ubundi Nyiramugisha uwaje kumuguza amafaranga rata si yayabona? Maze nibarangiza rata, nibwo bazangarukira, bangarukire bucece rata. Iyo Imana ibyemeye, nubwo mu miryango baba baravuze bati: "Twe turaguciye," ariko Imana yaje ikabyemera, ikakubwira ngo wonse amasereka y'umwami. Ni wowe Imana iri kubibwira ayo mabere, nta wundi. Wowe udukurikiye, utagira ngo ni Nyiramugisha uri kubibwira, ntabwo nari nasezeranye nawe. Ni Imana iri kugirana nawe isezerano. Ngo uzonka n'amabere y'abana, ayo mabere Hallelujah. ni cya gihe bantu bakubonaga nta n'ijana ufite, bakubonaga uri mu kode, bakubonaga n'amadeni yakwishe. Bibaho. Maze barangiza kubona we yakwishe, bakavuga ati: "Si ubundi Nyiramugisha ubundi azagera he? Tazapfa ntacyo yimariye, ibyo ni abarozi." Ariko rata ndi kukubwira ngo abo bose baraje bagushaka. Haleluya. Bagiye kugushaka. Mbese usubije amaso inyuma, n'aho uri wowe udukurikiye, ubundi wowe ntabwo waba uri konkara? Ubwo bari kubyumva, buri umwe wese ari kubikurura. Buri umwe wese ari kubikurura, ubu isaha ari konka, kuko iyo abanyamara atari konka. Ntabwo aba adukurikiye, kuko hari igitangaza c'Imana irema rata ukavuga ngo nje sinzayivaho. Ni ukuri. Ntabwo waba urimo ukode ngo ikubakire karine yo kubanza wizamukira rata, urakandagira mu muryango urinjira mu wundi. Ntabwo waba warigeze gukorera amafaranga 1000 kandi ukirirwa urahingira umuntu ngo uje uribona ubitse miliyoni rata, ngo ureke gushima Imana. Waba uri w'ingayi. Buri mwe wese udukurikiye rata, nituba turi kubwiriza, agenda aragera ahantu avuga ati: "Mana ungere," ariko nagera n'ahandi avuga ati: "Uwiteka warakoze." Ni ukuri. Kubera yuko rata ayo mashere kuri kuyonka, kandi naho waba utari wayonka, Imana rata ije kuyaguha nawe uyonka. Amen. Nubwo waba gatari gakugeraho, iyi sandi kubikubwira wumva ukomeye, kandi uvuga ngo kwizera kurarema. Ni ukuri. Nawe wizera Imana ikuremerera hata n'ibyo uri kubona bitarema. Amen. Ngo nibirangiye arega irabitangizaga. Cyane. Irabitangizaga rwose. Kandi ni byinshi twabonye yadutangirije. Imana y'amahoro yihesha icubahiro. Kandi nawe hari byinshi udukurikiye, byo wabonye yatangije byari byarangiye. Si bibaho? Ariko Imana y'amahoro irishura, ihemba neza, ntiyambura. Radiyo yaguhawe urayonkaga. Cyane. Umva, niyo yaguhawe dukurikiye, uyonke kuko ni ayawe. Kandi nimba hari igihe wigeze kubabara akaba yongeye kuyaguha, nawe uyonke, ni ayawe. Yonkuyeho nkuyahage, kuko radiyo yonyeje rata nta n'uwagukura ibere mu kanwa. Ntawe. Nawe, kuko Imana ni rurangiza rwa burundu. Ni ukuri. Niba hari ibyawe yarangije, izere ko yabirangije burundu, ntibizongera kugaruka ukundi. Ngo ariko ngo uzonka n'amabere ngo uzamenya yuko njyewe Uwiteka ndi umucunguzi wawe n'umukiza wawe. Yakobo, Yakobo uvugwa nta wari uri kuvugwa muri iyi Bibiliya mfite, ahubwo Yakobo ni wowe, Yakobo ni njyewe, Yakobo ni abantu badukurikiye bose. Haleluya. Amena. Amen. Sema aleluya. Amen. Ufashwe nanjye mfashwe. Wikururemo Imana, kuko nanjye narangije kuyesitara mu buzima bwanje. Wumva uri gufashwa, kuko gufashwa rata biba itegeko kugira ngo utabarwe. Ariko rata ubu yarangije kubyinjiramo. Ubu twatangiye gusenga, abadukurikiye bose yatangiye kubavivurira, kuko yitwa Ndiho. Ni ukuri. Kandi yitwa Ntihemuka. Ariko rata hari uwabuze uko abivuga, warivugira, ariko muranamuzi, arivugira ngo Imana yacu ni ya. Ni ya. Yarabivuze yumva ntabigira n'igarukiro. Ariko rata byaba bitewe n'uko hari icyo yakoze. Imana y'amahoro ni umukozi w'umuhanga. Yakobo rero ni wa wundi uri mu manza wari kubwira. Yakobo ni wa muntu urata wanyazwe, w'Imana igiye kugarura ibye. Yakobo ni wa wundi ufite ideni rata ryanze kwishyurwa, w'Imana yishuriye. Yakobo ni wa wundi wabuze urubyaro rata, ugeze mu nda yakabimuhekesheje. Nawe niyo nk'amashereka kuko yahawe. Imana y'amahoro nihimbaze. Amen. Rero Imana ni umukozi w'umuhanga. Njyewe igitumaga mvuga ngo ni umukozi w'umuhanga, kuko yaravuze ngo yabihishuriye ngo abatagira shinge na rugero, ngo ariko yabihishe abantu bigira ko bakomeye b'abanyabwenge. Abo yarabibahishe. Irangije kubibahisha rati bahishurira, ibihishurira nka ba Nyiramugisha baciye bugufi. Ariko rata nanjye nagiraga ngo nubwo abimishuriye sinabirya utariyeho. Nzabisangiza amahanga, yewe nzayivugira, nzayifata nk'inyembaraga nyinshi, kugira rata ngo nanjye izamanuke nk'inyembaraga nyinshi. Kuko rata nawe ayifata nk'inyantege nke, yakuzira nk'inyantege nke. Wowe udukurikiye, Imana uje urayigira nk'umugabo mukuru, utazavuga ngo papa manze ngo Imana ikurikireho. Oya, vuga ngo nyir'ibihe byinshi niwe papa wanje. Kubera ko rata impamvu ari papa wacu, ni umubyeyi utwitaho, utumenya twaburaye, udukunda twishimye, ndetse twagira n'agahinda akadukunda. Uwo. Imana yacu ntihabwe icubahiro. Tugiye kongera dusimbukire muri Yesaya. Turasoma Yesaya 43. Yesaya 43. Yesaya 43, 18 na 19. Iyo Ibya niyo mirongo. kera ntimubyibuke, kandi byashize mwe kubyitaho. Dore ngiye gukora ikintu gishya, ubu ko kigiye kwaduka ntimuzakimenya. Nzaharura inzira mu butayu, ntembeshe imigezi mu kidaturwa. Amen. Amena. Ariko aha hantu urahumvise? Ibya kera ntimubyibuke. Ibya kera ntimubyibuke. Kandi byashize mwe kubyitaho. Uyu ni umurongo ufatika. Ni ukuri. Uyu ni umurongo ufatika, ni bya bindi bifatika nari ndi kubatangira ndi kubabwira, ntiyarangije kubirema. Ngo ibya kera ntimubyibuke, ngo kandi ibyashize mwe kubyitaho. Niba kera warigeze kuburara, niba kera hari ideni ryakujungereje, niba kera hari ibyo washatse kugeraho bikanga, ibyo ntubyibuka, kuko ibyo byose igiye kubisimbuza bya bindi bifatika nabyutse ndi kukubwira. Niba hari aho wageze ukabura urubyaro, igiye kuguhekesha abahungu n'abakobwa. Niba warakeneye kubaka bikanga, umva, abasore b'umugisha irabafite. Amen. Kandi n'abakobwa b'umugisha irabafite. Wowe uri kunkurikira, nakubwiye ngemba neza niyambura. Ni ukuri. Nico nayikundiye. Niba ugiranye nayo isezerano ikakubwira ngo ibya kera ntubyibuke, niba hari umukobwa wigeze kukwanga ngo ni uko wakennye, nanga hakaba hari umusore wigeze kukwanga ngo uvuka mu miryango mibi, ndetse akahakana divorce, ibintu bigeze kure, wumve ko Imana ari iri kukubwira ngo ibyo ntubyibuke. Ngo mbese ko igiye kurema ikintu gishasha, ngo ntibazakimenya? None siko bamenye ko ideni rikwishe, bakamenya ko utabyaye, barangiza bakamenya rata ko utanashatse, barangiza bakamenya yuko rata uri nyiri ibibazo. Ntacyo rero, hari abamaze kudufataho umwanzuro nk'Imana ngo nta cyiza kizigera kimugeraho. Ariko mva nkubwire, izo ni imbaraga z'abana b'abantu. Hejuru y'abami n'abatware y'ibizima n'abamarayika hari Imana ikomeye. Ufashwe nanjye mfashwe. Nakubwiye ngo kwizera kurarema. Njyewe nakubwiye ngo impamvu nkunda ijambo ni uko ari ijambo rya nyiri ijambo. Untege amatwi, kuko nanjye uri kubikubwira mbihagazemo neza, humura. Kuko muri iki gitondo icyatumye nje mbyuka mbihagazemo neza ni uko nzi neza ko hari umwami waduserukiye. Imana ihimbaze. Amen. Wowe uri kunyumva, narindi kugusomera ndi kukubwira ngo ibya kera ntubyibuke. Umbabarire we kubyibuka, kuko rata igiye kurema ikintu gishasha. Niba barakuvuze ngo ubaye ingumba, none ko ugiye guheka, aho byo ntibazabivuga? Nibo bazavuga ko wibarutse mbere, bazahita banabivuga. Niba bari bazi ko amadeni, bari bazi ko azaguhitana, ikakwishyurira ndetse ikaguha n'indishyi z'akababaro. Rega iyo dukorera itangaga n'indishyi z'akababaro. Niba bari bazi ko azakwica akabibimanuye, byakire kuko ni ibyawe. Amen. Ije kukwishurira, kandi iyo yishyuye rata byose biremera, ageze kwa Bidodomu irigaragaza. Ndetse na Dawidi byari bikomeye, bimaze gukomera, yari afite abagore benshi, Imana imunyaga isanduku y'amasezerano. Ariko rata yongeye yubararira Imana, arabwira ngo: "Uwiteka, mbirutseho, ongera ungarurire ibyanje." Arangiza asigarana umugore w'umwe, ariko yarangije kubabwira ngo nimugende. Imana ihita imuremera ibifatika. Irongera iravuga ati: "Mwana wanje, akira, asubirana isanduku yawe y'amasezerano." Hallelujah. Kuko niyo irimo umunezero, niyo irimo ibyishimo, niyo irimo kurya ugahaga, niyo irimo kugira ikofi, niyo irimo amahoro n'urukundo. Wowe uri kunyumva, waba uri umubyeyi, waba uri umugabo, waba uri umusore, waba uri umukobwa, n'abasaza n'abakecuru, mwumve ko Imana ibirema kandi itanga iherezo ryiza. Ni ukuri. Niyo mpamvu ndi kukubwira ngo nawe mbere y'uko wakira isanduku y'amasezerano ugomba kugira ibyo ureka. Wamara kubireka, rata nawe Imana ikiyerekana. Niba warigeze gusambana, ukaroga, ugaterekera, wakoze ibyangwa n'amaso y'Imana, ariko nubwo wabikoze yiteguye kukubabarira. Ni Imana y'imbabazi. Ntabwo iva ku ntebe y'imbabazi. Nari ndi kukubwira ngo wubarare nawe ube nka Dawidi, uyibwira ati: "Uwiteka, nisanze narahemutse, ariko ndakwinginze mbabarira." Nurangiza kumbabarira, isanduku y'amasezerano yanjye nanjye nubwo nayo inyazwe wongere uyingarurire. Kuko rata korasi ivuga ngo: "Bigarure Mana, bigarure, bigarure Mana, bigarure ibyacu byariwe n'inzige, tugarurire ibyacu byanyazwe." Twaranyazwe, ariko Imana niyo yo kubigarura. Nawe gira ibyo ureka, ugire n'ibyo wanga, ugire n'ibyo witandukanya nabyo. Burya hari n'inshuti tubana nazo Imana ikazanga. Rata kwifatanya n'abatizera batoba umurimo w'Imana nawe ukawutoba, nibyo byatuma unyaga isanduku y'amasezerano. Ukuri. Rata kubona wabonye ubutunzi bwinshi, warangiza ukavuga ati: "N'ubundi nzakoresha amaboko yanjye," ukitandukanya n'Uwiteka, byayibabaza. Ariko rata nagiraga ngo ube nka Dawidi. Nurangiza kuba nka Dawidi, umwizere kandi rata ukomerere muri we. Nurangiza gukomera, Dawidi wari uriho icyo gihe ntabwo ari we, ni wewe umunsi uri kubwirwa. Ahubwo nawe ugira ibyo witandukanya nabyo, ugire n'ibyo ureka, ubundi bw'Imana ikuremera ibifatika, ibiganza byawe kugirire neza, kuko n'Imana ikiza inyatsi bikemera, ikizaga inyatsi. Nyamara ibyo wabonaga biri kuyonga ntibyongere kuyonga. Ubu isaha hari umuntu ushobora kuba afite ubutunzi bwinshi, ariko rata yaje aratekereza gukora ikintu runaka bikanga, ndetse akayoberwa n'ibyo afashe aho byakoze iki, aho byagiye. Ariko Imana nyir'ibihe ntayegera, yarangiza akayemerera, akarekura byinshi byo yagiye arifatanya nabyo bitagira 12, bitagira n'umumaro imbere y'Imana, yarangiza akabireka. Imana iraje yeza ibiganza bye rata, iriyiziraga bucece, ikavuga ati: "Mwana wanje, kira." Nawe ugatangira kubona ibintu ufite biri kukubera iby'umumaro. Ni ukuri. Imana y'amahoro nihimbazwe. Amen. Hari n'igihe ucuruza ugahomba, warangiza ukavuga ati: "None Mana, ibi bihombo ni njyewe wabiremeye?" Naje kukubwira ngo uyu munsi ubona abakiriya b'umugisha, kandi uje uracuruza wunguke. Amen. Mu izina rya Yesu. Amen. Mbikwaturiyeho, nitwa Nyiramugisha, nje ndi umunyantege nke, ntacyo nshobora, ariko mu mbaraga z'Imana ndabishobora. Imana y'amahoro mbikwaturiyeho. Nimba ucuruza ugahomba, Imana ikugirire mu bucuruzi, iguha abakiriya. Bacururijwe n'Uwiteka bose baravuga bati: "Kwa Nyiramugisha apimaga neza." Mwese mujeyo. Resitora ye rwose ateka ibiryo byiza, anarurira neza abakiriya, namwe mugende. Bose barangiza bakacikira kwa Nyiramugisha, nyamara kubera yuko ari nyiri ijambo wategetse, byose bigahita byemera. Nawe uri kunyumva, wumve ko ari Imana iri kubivuga, ntabwo ari Nyiramugisha uri kubikubwira. Ariko Imana y'amahoro rata, ijambo ryawe rirarema. Ni ukuri. Nawe ryarangije kukuremera. Kandi waba warabuze urubyaro, wumve ko ugiye guheka. Waba wararetse gushaka, Imana ifite byinshi by'umugisha yabwo Ni ukuri. kandi bifatika ibigwereza. Uyu munsi wadukurikiye, turi gusenga Imana, turi gusenga uyu munsi Imana rati ikwambike, ikugaburire, iguhaze amahoro n'umunezero. Ni ukuri. Ikwambike isaha y'urushinge itazigera ita igihe. Nirangiza kuyikwambika rata, iwawe ituze y'amahoro bwiturireyo. Ariko uzi kugira ngo Imana ivuge ngo iwawe ntihatureye amahoro, uba ugize byose. Ntiyarangiza, ubundi bwo kavuga ati: "Mwana wanjye, ngutekerejeho, akira urukundo." Imana y'amahoro iba ibiremye. Ingo zabo z'amahoro turi gusenga uyu munsi, Imana iziserukire. Turi gusenga uyu munsi, nazo zararetswe, reka. Nazo zararetswe, ariko turi gusenga ibya kera ntibabyibuke. Ni ukuri. Naho bashwanye ntibahibuke, n'ibyo bapfuye ntibabyibuke, n'imanza zahabaye ntibazibuke, kuko rata nivuze ngo ntibabane amahoro. Mubane amahoro, kuko ni nyiri ijambo utegetse. Nje Nyiramugisha ntaco nategeka, yewe wanamungiraho nkakubwira nti rwose n'ibyanjye byananiye. Ariko iyo nyiri ijambo aje, arahagarara, abagabo bose bagahunga. Abafite amafaranga n'abarebare n'abagufi bose barirukaga. Ariko wagahagarara akitwa nyiri ijambo. Ni ukuri. Uwo nyiri ijambo niwe uguserukiye, nanjye niwe unserukiye, niwe wivanze mu byacu, niwe uturemeye ibifatika, kandi niwe uguhagije ibyiza. Wowe uri kunkurikira, akaba wenda umugabo wawe mupfa, wenda mushwanira kuvuga ngo afite abandi bagore wenda ashobora kuba abana nabo, cyangwa umugore wawe wenda muri gushwanira kuvuga ati wenda afite abandi bagabo abana nabo, bwira Imana uyu munsi turi gusenga, turayibwiye ngo ikubitire muri serwakira ibyo byose byatubujije amahoro. Serwakira itwaraga n'umucucu. N'umucucu, ivumbi irarifataga ikaritumukana, nabyo ibitumukane mu izina rya Yesu, amahoro aganze iwacu. Amen. Abari kudukurikira rega uyu munsi barangije gukuramo icabo. Abo gukuramo icabo bavuga ngo kuvuga menshi siko kuyamara, ahubwo icy'ingenzi tujye tuvuga bikeya bize ari iby'umumaro. Niturangiza kuvuga, tubivuge duhagaze mu mwuka, mu Mwuka Wera atwiyoborere. Twemerere Uwiteka aturane natwe kandi yemere kubituvugisha. Niturangiza rata tumwemerere azadushigikire mu byacu. Nje wabibabwiraga ni Nyiramugisha, nje wari wabyutse ndaza kugukomeza ni Nyiramugisha. Uri kunkurikira wumva uri gufashwa, kuko nanjye ndi gufashwa, aho ninje byandenze. Ni ukuri. Umuririmbyi warembye ngo muri umunezero urandenze, mana mbuze uko mbikubwira, wajyaga umbwira kuzanabara nkagira n'ay'abantu, none mbirebesheje amaso, mana yanjye uri uwo gushimwa. Imana y'amahoro nihimbaza. Amen. Nanjye umunezero urandenze iyo nirebye. Si none uri kubona umuntu, abo twavukanye hari benshi bapfuye rata, kandi bari bandusha ubwiza n'uburanga, ndetse n'abavutse mbere yanje n'abavutse nyuma yanje nabo bose baragiye. Ariko wowe usubije amaso inyuma, hari icyo waba warakoze kugira ngo Imana ikurinde? Izo mbabazi zawe nizizanye mu byawe, izo mbabazi zawe nizo zije kubaka urugo rwawe, urwo yubakiyeho Petero ku rutare. Nawe ndi kukubwira ngo abarirwa Imana ikubakiraho. Nakubwiraga ngo amahoro y'Imana abane namwe mwese mudukurikiye, kandi gukora kw'Imana kubagereho, kandi batabari batabaye ntizabasubize mu mibabaro yanyu, kandi yitamurure mu byanyu. Nirangiza kwitamurura ibahekeshe mwonse neza, abana b'ubugisha babagereho kandi bishurire. Nirangiza kubishurira rata, nababwiye ngo mwonke muhage, kuko ni amashereka yanyu. Ni umukunzi ubakunda, ukunda gukorera Imana. Imana yacu ibaha umugisha, mwakire neza ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana. Mukozi w'Imana, nyemeye utange nimero pe. Nimero yanjye ni ya yindi, ntayahindutse, ngiye kuyibabwira. Ni 0789640871. Iyindi ni 0784637076. Iri muri MoMo? Ziri muri MoMo, iri muri MoMo, zose ziri muri MoMo, bikoze byakunda. Ariko iri muri MoMo niherwa na 76. Yivuge. 0784637076. Uwafashijwe Zeru nka 79 ubwo. Yego, yisubiremo neza. 0794637076. Ndi kugira ngo umuntu wafashijwe, umukozi w'Imana yamaze kubwiriza abakeneye utuzi two kunywa. Niba wafashijwe pe, ukumva ntacyo bigutwaye, uzakanda akanyenyeri, ukanda akanyenyeri umugurire amazi. Yego, ni gutyo dusoje. Birakunda.